nanone ndagusoje kandi kwa ikaze kuri Rwanda Today. Ndacyakubwira ku ntambara ya mbere ya Congo yarwanwe n'igisirikare cya Laurent Désiré Kabila kitwaga AFDR cyobowe na General James Kabarebe gihanganye ingabo za Zaire ariyo Congo y'uyu munsi yariyowe na Mobutu Sese Seko. Iki ni igice cya kane ari nacyo cya nyuma. Mu gice cya gatatu twasize ingabo za AFDR zimaze gutsinda ingabo z'igisirikare cya Zaire ya Mobutu Sese Seko zifasha umujyi w'ubukungu wa Kisangani. Reka turebere hamwe noneho uko intambara yakomeje kugeza Kabila yirukanye Mobutu ku butegetsi akabwifatira. Nitwa Oscar Dushime, ngwahikaze. Gufatwa kwa Kisangani byatumye buri wese na Marshal Mobutu arimo ndetse n'ibyegera bye byose bose batunguwe no kumva ko Kisangani yafashwe. General James Kabarebe wari uyoboye ingabo zigaruriye umujyi wa Kisangani